ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri wowe tugiye kubana nanone muri aya makuru atari hivumbi tugiye kuba turi kumwe kugira ngo tuyakora tuyatangirane kandi tuyasozanye nizere kuri amahoro kandi uwiteka komeza kongere amayinite aho yakura ahasubize ayandi ngayo nguko ndizera ko mwese muri amahoro mwaba baherereye mu Burundi muri Kenya, Tanzania, Uganda, hano hakurya za Kisoro, ni murenge, ntabwo dushobora kwibagirwa hano muri Congo. Ndizera muri amahoro, uwiteka akomeza abahezagire. Nda mahoro na mahoro. Ubu ngubu ndagumye rwose, nta kibazo nifitiye. Reka noneho tugerageze ducunguze umwete, ducunguze umwanya, umwete kugira ngo noneho turebe mu makuru yacu niki kiri kuvugwa mbazaniye kano kanya. Na makuru ya Otan yashyushye cyane. Otan igeze ku rwego rwo gushyuha cyane mu mutwe ku buryo bukomeye cyane. Abahanga bavuga ko muri bino bihe muri ino minsi aribwo Otan ikoresheje umutwe cyane ndetse ikanakoresha n'imbaraga nyinshi cyane ku bintu bimwe na bimwe, ariko twanabibutsa ko nubwo ikoresha umutwe nubwo iri kwiruka mu bintu byinshi nta ntambara irimo uretse imyiteguro gusa bafite mu hirya no hino mu bihugu bitandukanye aho bagenda barya bakora ibintu byitwa amafunzo ndetse bari muri za training zitanga gaje cyane wagira ngo hari umubisha cyangwa se harundi muntu bari kwitegurira kugira ngo bazatere ibi nibyo bamazemo iminsi binashoboka kandi nabyo bishobora kuba bibananiza mu mitwe nkuko byatangiye kwandika mu binyamakuru ko bafite akazi kenshi cyane ndetse uri murabona badatuje bitewe nibyo barimo muri iyi minsi kwarabura iminsi harabura umunsi umwe gusa noneho inama ya Otan yicare I Madrid muri Espagne murabe mu byumva ni ukuvuga ngo inama izateranira I Madrid izaba ikuri irimo ibintu byinshi bitandukanye ariko cyane cyane ikiri ku isonga Johnson Turnberg umuyobozi wayo hari ibyo yatwibiyeho atubwira muri bimwe bishobora kuzaganirirwa muri iyo nama ya Otan ya Rukokoma izaba mu minsi ibiri igiye kuba. Yadutangarije ko mbere na mbere ikintu gishaka kuzagarukwaho cyane hari intambara ya Ukraine ndetse n'Uburusiya. Bati turashaka kugira ngo ntitugaragare nk'abantu batereye agati mu ryinyo tugasa naho tutayizi iyi ntambara. Turashaka kuyiganiraho n'abanyamuryango tuzaba turi kumwe n'abahangaha tugafata umwanya tukayiganiraho tukareba igishobora gukorwa kugira ngo iyi ntambara irangire cyangwa se igishobora gukorwa kugira ngo niba ari ibiganiro bibeho kandi byanakwanga hari support yindi ikenewe ari intambara ari amasasu cyangwa kurwana byose uko ari ibintu bitatu tuzabirebaho kandi twizeye yuko byose tuzabikora kandi bikagenda neza. Woni Johnson Turnberg umuyobozi n'umuyobozi wa Otan niwe wari urimo kuganira n'ikinyamakuru kimwe ari kukisobanurira inama iriya ntama rukokoma ukuntu izabimeze. Yarongeye nanone atangaza ko nanone hariho ikindi kintu kiri muri Otan kigomba kuzaganirwaho kandi abanyamuryango ba Otan byanze bikunze bagomba kuva muri iyo nama babyemeje ndetse banabisinyeho buri muntu wese mu munyamuryango wa Otan atekerezwa kuzaba yamaze gusinya kuri icyo kintu. Nta kindi ni ukuvuga ngo mu busanzwe umubare w'abasirikare babaga muri Otan bari 40,000 no kurenga mu gakeya. Noneho ni ikindi gitekerezo cy'abasirikare noneho umubare w'abasirikare ntuza Otan igiye kuba ikeneye muri uyu mwaka ugiye gutangira ni ukuvuga ngo nacyo ni ikindi gitekerezo bazagezaho kandi noneho banatanga n'impamvu ki bari gushaka umubare wabo basirikare bakeneye umusirikare abasirikare 300,000 bavuye ku 40,000 barashaka ubungubu 300,000 kugira ngo noneho ubwirinzi bwa Otan ku bihugu birimo by'ibinyamuryango bibashe kwicara noneho bitajegajega ndetse ngo bitewe n'uko bari kubona bakabona ko
icyorezo gikomeye cyane kiriko kama isi niko ubwo ngubwo ubwo niko baba bivuze bavugaga ko icyorezo bafite kirimo kugerageza kokama isi ngo ni Putin ndetse Burusiya ngo bukaba buza ku mwanya wa mbere mu bintu barimo kwitegurira cyane kugira ngo si ukubwitegurira ngo barwane nabwo ahubwo mu kubwitegura kugira ngo ibyo bapanga byose gukora bizabapfana ubusa ndetse ntihazagire nicyo bishobora kubagezaho bati turi kwitegura nabo turabizi ko badasetse ati mu bihugu byose biri ku mugabane w'i Burayi igihugu cy'u Burusiya gihangayikishije isi ati ku buryo buri munsi kiba gifite ibintu kiba kiri gukora binyuranye n'amategeko akigenga ati rero aho bigeze nta kundi turashaka gukora ibishoboka byose kugira ngo turebe uburyo dushobora kubacogoza haba muri ekonomi ndetse haba no mu bya gisirikare n'ibindi byose baba batekereza gukora kuko amakuru yabyo yose turayafite kandi byanze bikunze tugomba gukora ibishoboka byose tukabikora kuko niyo nama izaba iri muri Madrid ejo bundi nabyo bazabigarukaho ndetse ikindi kintu nanone yavuze ko bazareba mu bihugu bimwe na bimwe bikeneye ingabo noneho bakagenda babaha ama division y'ingabo kugira ngo bazabaha ama division y'ingabo babavange n'ingabo zabo z'icyo gihugu basanzwemo kugira ngo bakorere hamwe bafite umutekano ukomeye ndetse ngo banabongere n'imbunda zikomeye cyane za weapons n'izindi za aways nyinshi ku buryo bashobora ko nta gihugu kizaba gifite ikibazo cy'imbunda ishobora kuba mbega yabirinze icyo gihugu kandi n'abasirikare bazikoresha nabo bakazaba bahari barabyigishijwe bati nibwo tuzaba tubasha kuba twazahangana n'Uburusiya neza mu buryo nta bwoba buzaba buhari ndetse n'igihugu kiri muri Otan kikaba gifite sekirite ikomeye ati ibi byose turi kubikora kubera yuko ubutasi bwacu ndetse n'ibindi bihugu bifite ubutasi bukomeye bigenda biduha amakuru ku migambi iyo ari yo yose iri gucurwa n'Uburusiya natwe rero tuba tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ntitwicariraho ahubwo dukomeze kugira ngo turebe ikintu gishobora kuba cyakumira Uburusiya kugira ngo ntibuzakomeze gutandukira bushaka kwinjira mu bihugu bya Otan aranongera aravuga ati mu minsi ishize ingabo indege z'Uburusiya zavogereye ikirere cya Estonia ati ziracyivogera mu buryo bushoboka bwose ati ibyo byose twarabibonye ati ariko kandi nituzaba twamaze kwemeza ibintu buri gihugu twagihaye ingabo zacyo zihoraho byanze bikunze ntabwo ibyo nibyo bizaba bikibaho ati kuko byanze igihugu nk'Uburusiya nibwo ngera kuvogera igihugu icyo ari cyo cyose cy'umuryango wa Otan byanze bikunze iyo ndege igomba guhita inaraswa nta bintu byo guteguza ngo niki ati ibyo nibyo dukeneye rero mu nama izamara iminsi ibiri barimo biga kuri ibyo bibazo ikaba iteganyijwe vuba cyane ndetse ikaba izaba ari karundura nyuma natwe nzaba mpabereye kugira ngo nzababwire amakuru bagezeho ndetse banasubire no ku kibazo cya Ukraine ndetse n'Uburusiya ngo bagishakire umuti ngayo nguko rero reka mbanze mwe kutuzi mukanya nongere ngaruke dukomeza andi makuru.